Tubaye ikaze ku mwanya w'iteganyagihe mutegurirwa na Meteo Rwanda mugiye kurigezwaho na Alphonsine Musanganire kuri tariki ya 10 Gashyantare 2025 mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu haranzwe n'izuba ryari ryinshi ariko hari n'ibice byabonye imvura. Turakomeza guteganya yuko n'ubundi mu majyepfo y'Iburasirazuba bw'igihugu no kuvuga mu turere twa Kayonza, Ngoma na Kirehe hakomeza kubona imvura muri aya masaha ya ninjoro. Imvura kandi iteganijwe mu bice bimwe na bimwe by'intara y'amajyepfo ndetse no mu bindi bice bimwe na bimwe by'amajyepfo y'intara y'Iburasirazuba. Turateganya ko ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 umuyaga uzaba ari umuyaga uringaniye ariko ushyira kuba umuyaga mwinshi. Umuyaga uteganijwe rero uzaba ufite umuvuduko uri hagati ya metero 4 n'8 ku isegonda. Uyu muyaga kandi uzahuha uturuka mu burasirazuba werekeza mu bice by'uburengerazuba bw'igihugu. Nugera mu majyepfo y'Iburengerazuba uzahura n'umuyaga uturuka mu majyepfo y'igihugu no kuvuga mu bice by'i Burundi uhurire mu gice cy'amajyepfo y'Iburengerazuba. Turateganya yuko ku masaha ya mbere ya saa sita ibice byinshi bizarangwa n'izuba n'ibicu bizaba byiganje ariko nta mvura. Imvura izagwa mu bice bimwe na bimwe. Mu ntara y'amajyepfo nta mvura ihateganijwe, mu gihe mu ntara y'Iburengerazuba mbere ya saa sita hateganijwe imvura mu turere twaho twose, ndetse muri iyi ntara niho hateganijwe igipimo cy'ubushyuhe gito aho Nyabihu izagera kuri °C 10 mu masaha ya mu gitondo. Turateganya yuko mu ntara y'amajyaruguru naho hazarangwa n'ibicu bizaba ari byinshi ariko nta mvura hateganijwe mu masaha ya mbere ya saa sita. Igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya °C 14 ndetse na 16. Hateganijwe ko mu ntara y'Iburasirazuba hari uturere twaho tuzabona imvura mbere ya saa sita. Utwo turere hakaba ari akarere ka Kayonza, aka Kirehe ndetse na Kangoma. Ahandi hasigaye hakaba hateganijwe kuzarangwa n'ibicu ndetse n'izuba rike. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kizakira hagati ya °C 16 ndetse na 17 muri iyi ntara. Mu mujyi wa Kigali naho nta mvura hateganijwe mbere ya saa sita ndetse naho hateganijwe °C 17. Ku masaha ku gicamunsi turateganya ko imvura izagwa mu turere twose tugize intara y'amajyepfo ndetse iyi mvura ikazumvikanamo inkuba. Muri iyi ntara rero Huye ndetse na Kamonyi zizageza kuri °C 28 ku gicamunsi. Hateganijwe kandi ko imvura yumvikanamo inkuba izagwa mu turere twose tugize intara y'Iburengerazuba, igihe Rusizi iteganijwemo °C 29. Mu ntara y'amajyaruguru naho turateganya imvura yumvikanamo inkuba ku masaha yo ku gicamunsi. Rulindo ikaba iteganijwe kuzagera kuri °C 27. Naho mu ntara y'Iburasirazuba Nyagatare iteganijwemo igipimo cy'ubushyuhe cya °C 31. Muri iyi ntara kandi hateganijwe naho ikirere kizarangwa n'imvura yumvikanamo inkuba ku masaha yo ku gicamunsi. Imvura yumvikanamo inkuba kandi iteganijwe mu mujyi wa Kigali ndetse muri uyu mujyi hateganijwe °C 29. Reka dukomeze turebe iteganyagihe ry'indi minsi iri imbere. Guhera ku munsi w'ejo kugera ku itariki ya 14 turateganya ko ibice bigiye bitandukanye by'igihugu bizakomeza kubona imvura, cyane cyane mu bice by'Iburengerazuba ndetse n'iby'intara y'amajyepfo. Turateganya kandi ko tariki ya 15 na 16 imvura izagabanuka, naho guhera ku itariki ya 17 imvura ikongera kuboneka mu bice byinshi by'igihugu. Iryo akaba riteganyagihe ry'iminsi 10. Dusoze tubabwira yuko ku munsi w'ejo ku itariki ya 11 izuba rizarasa saa 12:07 za mu gitondo enge saa 12:24 z'umugoroba. Murakoze, tubareke iteganyagihe ryo ku munsi w'ejo. Mugire ijoro ryiza.